Umeze ute se mama? Umeze neza se? Uriya hantu igipangu uri bafashe. Icyo se wari uzi ko worora kandi buri wese ari ku modoka, ndavuga ati Konake ndayitwaye. Ni kuvuga ngo Konake ndayitwaye, njya kubona yaje n'umuhoro, nibutse nta mutwe, umusatsi umvaho, ibintu byose numva ni danger, bari banyishe. Ubwo se wari uzi? Game over. Umva, njyewe urose ubakiye, ahubwo wasanga badukurikiye, ntabwo wa Nari nkwiganye, Yesu we, nibutse igipangu guca manutse kibadashi. Ko bari bakwishe mwa? Do. Baba we! Nagiye nambaye neza kugira ngo ahantu turi mu nzira ahita ngo ndi umujura waraye. Bari bakwishe. Iyo mfatisha do yarajya gukora hagati, umuhoro uje urijomba gutya, imana cyanjye cyagikora sibutse mu rutoki gutya. Yesu we, Yesu we, Yesu we, dore ubu. Umva sha, twebwe turose turutorotse, ariko sha kora hano kuba batagufata, inshuti yanjye. Mwana we, ibaze iyo bagufashe we. Semani, wabitekereje ute kujya guterura boro nawe? Njye nabonye biguhira. Wabonye bibiri? Biguhira. Gaswera, uyu munsi bari bamfashe sha. Uyu munsi nabyukiye bumoso, bari bamfashe, hari kabuzeho gatoya. Ubu ngubu ntari kubigenza uti? Ugufunga se urundi ukajya amabuso? Gufunga we, mana we, igiti cyawe. Nanga gereza banamfunze, sinzi ko nazongera baba we, ukuntu nikundira ibiryo njyewe, amafaranga yose mu biryo sha. Ariko mana, igisora kugisiga gusigaye ukunda n'indaya. Bacana yose, hari ahantu ziba zihinga wanjije, hari ahantu ziba hinga indaya. Hari ahantu bihaza. Ibintu byose uba utarinda ibiki. Sha umva rake, reka tugende man, bataba banadukurikiye. Ushobora gusanga badukurikiye, ugasanga baradufasha. Ariko wari uzi iki? Reka tugende, tuzongera duhure.